ubuhanzi n'umwe mu miyoboro ikomeye abantu banyuzamo ubutumwa buvuga ku buzima bwa buri munsi bwa muntu. Henshi ku isi usanga ubuhanzi budahabwa agaciro bukwiye, haba muri politiki, uburezi ndetse n'ubuzima busanzwe bw'abaturage. Akenshi usanga ubuhanzi bufatwa nk'igikorwa cy'imyidagaduro aho gufatwa nk'inzira abantu bunguraniramo ibitekerezo ku bibazo bitandukanye. Bizwi neza ko abahanzi bagize uruhare mu gutiza umurindi Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ariko nanone ubuhanzi bwagize uruhare rukomeye mu isanamitima, bituma bamwe mu bakozi by'ababyirega baranababarirwa. Mashirika ni itorero ryo mu Rwanda ritegura imikino ya gihanzi, yigisha abantu kubana neza mu bworoherane, gufashanya no kwiga kwikemurira ibibazo. Even among thorns. Iri torero ryongeye gutegura iserukiramuco ryiswe Ubumuntu Arts Festival. Ubumuntu Arts Festival 2016 ifite insanganyamatsiko igira iti ndiho kuko uriho, uriho kuko ndiho. Uriho kuko ndiho, ndi inkingi yawe nawe uri inkingi yanjye. Ndagakoni kawukoresha kugenda nawe uragakoni kanjye nkoresha kugenda. So turi kumwe, turi bamwe kandi nabwo na muntu ubaho wenyine. Ubumuntu Arts Festival iba buri mwaka mu cyumweru cya nyuma cy'iminsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ni nk'aho tuvuga tuti dore ibyo twaciyemo tumaze iminsi ijana tubitekerezaho. Ese ubu ni njye mbona Ubumuntu Arts Festival ni nk'uwa bridge, ni ikiraro cya ejo hazaza. Ese ejo hazaza ni gute dushaka kuzabaho? Ejo hazaza ni gute dushaka kuzabaho nk'abantu? Ejo hazaza ni iyihe gahunda dufiteho nk'umuntu muri twebwe byatuma kugira ngo ibyo twaciyemo mu minsi ijana tumaze iminsi tubitekerezaho n'ibizasubira. Si usanga ibikorwa byinshi bihuriye aho ngaho. Impamvu tuzanamo rero n'ibindi bihugu, usanga hari ibihugu byinshi bica mu mateka nk'ayo twaciyemo bari hafi no kugera ku byo twagezeho, ariko ukabona nta kintu barimo gukora. So njyewe ntekereza yuko iyo baje bakabona ibyo twaciyemo nibyo barimo gukora, hari impinduka bitera, hari impinduka ivuga iti reka nkoreho, reka nanjye nkoreshe art cyangwa ubumenyi mfite nk'umuhanzi kubaka society mbamo. Doing what you know is wrong wounds the soul, it throws open the memories for regret, but then there's a door out. Iserukiramuco ry'uyu mwaka rizamara iminsi ine aho kuba ibiri nk'uko byagenze ku nshuro ya mbere. Ngo ibi byatewe n'ubwiyongere bw'umubare w'ibihugu byatumiwe, aho byavuye kuri 11 bikagera kuri 18. Hope Azeda aratangaza undi mwihariko w'Ubumuntu Arts Festival ku nshuro ya kabiri. Twashyizeho umunsi w'abana n'ibikorwa by'urubyiruko. Suzasanga hari umwakorari y'abana 40 bazafungura festival, bazari nimba indirimbo yitwa Dry Your Tears Africa, hanagura amarira yawe Afrika. Bivuze ngo ibyituma Afrika irira ari ugucuruza abana, ari ihohotera ry'abana, ari iki? Ayo marira tuyakure mu nzira. So abana bonyine ni bazabivugira bati reka duhanagura amarira ya Afrika, ibitubaje inzara, amakimbirane, ibitumvikana. Imyiteguro irarimbanije ku babyinnyi n'amatorero azitabira Ubumuntu Arts Festival. Byitezwe ko Ubumuntu Arts Festival izasiga hari byinshi bihindutse mu rwego rwo kubaka no gusakaza umuco w'ubumuntu mu bantu. Iri serukiramuco rizaba kuva ku itariki ya 14 kugeza ku itariki ya 17 ukwezi kwa 7 2016. Rizabera kuri amphitheater ahantu hagenewe gukinirwa amakinamico ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi. Burya gutanga icyo ufite utagamije inyungu nabyo ni ikimenyetso cy'ubumuntu. Kwinjira muri iri serukiramuco ni ubuntu. Umuntu agira ubuntu, ubumuntu bukaganza.